Red Blue JD. Abanyarwanda baca umugani bati akabayicwende nikoga ngo niyo koze ntigacya niyo gakeye ngo ntigashira umunuko. Bimwe mu bikomere bikomeye mu mateka y'isi bigaragara ku rupapuro rw'amateka y'igihugu kinini kiri mu mutima wa Afrika, kuri ubu cyitwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Uko ingoma zihora zisimburana, iki gihugu ntikigeze gituza, ndetse n'inzira z'umutuzo cyangwa se kugikira ku murongo byaharaniwe na bamwe mu bana bacyo. Buri gihe habaga hari abandi bagenzwaga n'inyungu zitandukanye bikarangira bidashobotse. Imvururu muri iki gihugu birasa n'aho ari isoko y'umutungo ntagereranywa mu mahanga agiye atandukanye, ndetse n'ubutunzi ku banyagihugu bamwe baba barahisemo kurya imitsi yacyo. By'umwihariko ariko tugiye kugaruka ku mateka y'urupfu rw'umugabo umwe rwasubije igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu ndiba y'ubwigunge no kutazigera kigira icyizere namba, nyamara cyaribwiraga ko ubwigenge buzaba busobanuye umutuzo n'ubwisanzure bw'Abanyekongo ubwabo gusa. Kuva mu kinyejana cya 16 ubwo abera bageraga muri Kongo bwa mbere, Abanyekongo batangiye gukoreshwa ubucakara butangaje. Nyuma y'uko Christophe Colomb avumbura Amerika, Abanyaburayi benshi bashokeye muri Afrika baje gushaka abacakara bo kugurisha muri Amerika mu kiswe ubucuruzi bwa mpande eshatu. Mu gukoroniza igihugu cyitwa Kongo, ndetse atangira no kwirinda ko hagira ikindi gihugu icyo ari cyo cyose mu bikomeye cyari kuza gusagarira Ububiligi muri iyi koloni yabo yitwa Kongo. Mu mazaye ya mbere ku ngoma yigaragaje cyane mu ruhando rw'amahanga nk'impirimbanyo yo guca ubucakara muri Afrika, cyane kuretse n'abazungu n'abarabu bari bafite ibice byinshi muri Afrika bari babereye abatware. Umwami Leopold wa kabiri yimenyekanishije washinze igihugu cya Kongo kubera uburyo yatangiye imishinga yo kubaka y'imiturirwa agerageza kuhagaragaza ishusho y'ubwami bwe. Iba ariko yabikoze nyuma yo kubaka indi miturirwa myinshi mu Bubiligi akoresheje imbaraga z'Abanyekongo. Kugeza mu mwaka igihugu cya Kongo cyaboneyeho ubwigenge, umujyi wabo mukuru ubu witwa Kinshasa, icyo gihe witwaga Leopoldville, gibutsa uruhare rw'umwami Leopold mu mateka y'iki gihugu. Mbere y'uko iki gihugu kiba igihugu cyigenga, Lumumba warwaniye ubwigenge bwacyo kugeza igihe Ububiligi buviriye kwizima bukatanga ubwigenge, nyamara ntamare ku buyobozi amezi abiri n'igice uyu yaje gushyirwa mu mubare w'abahirimbaniye impinduramatwara ishingiye ku gukunda igihugu no kurwanira ubwisanzure, ndetse ahora anazirikanwa nk'intwari y'ibihe byose muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Niwe wabaye uwa mbere mu gusobanukirwa neza ko ubwigenge bugerwaho n'imbaraga z'abababajwe bakanakandamizwa imyaka n'imyaniko, kuko aribo baba bazi ibyo barwanira bonyine. Mu Kuboza mu 1960 nibwo Patrice Emery Lumumba wigaragaje mu ishusho y'umuvugizi w'ubwigenge bw'Abanyafurika muri rusange n'igihugu cye Kongo yatawe muri yombi, arakubitwa arashinyagurirwa mu buryo bwose kugeza igihe apfiriye. Namwe mu mateka atibagirana mu mitwe y'Abanyekongo benshi batekereza ko igihugu cyabo kigira umuyobozi nka Lumumba, wenda amateka yabo yari kuba sukundi gutandukanye n'uko ameze ubu. Niyo mugabo tugiye kugarukaho mu kiganiro Umurage n'Amateka cya none. Mu gice cya mbere cy'iki kiganiro turarebera hamwe amavu n'amavuko y'uyu mugabo, turebere hamwe uruhare yagize mu gutuma iki gihugu kibona ubwigenge, ndetse n'uburyo ibihugu by'ibihangage uhereye ku Bubiligi bwari bwarahoze bugikoroniza byananiwe kwihanganira kuva muri iki gihugu burundu. Imvururu zakurikiye ubwigenge bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'urupfu rwa Patrice Emery Lumumba tuzabirebera hamwe mu gice cya kabiri cy'iki kiganiro. Nk'ibisanzwe nitwa Trésor Pierre Chanel Ndayisenga. Ikiganiro cyo ni Umurage witwaga François Tolenga Otechima wo mu gace kitwa Onalua muri komine ya Katako Kombe bari mu byishimo bikomeye byo kubyara umuhungu baje kwita Lumumba, maze nyuma abatizwa mu bagaturika yitwa Emery Patrice Lumumba. Yavukiye mu muryango wa tribu yitwaga Atetela, akaba yarakuriye mu gace k'iwabo aza no kuba mu bice bya Kisangani na Kinshasa amaze gukura. Kuva akiri mutoya yaranzwe no guceceka no kwitondera ibintu byose, mbese ari muri ba bana badashabutse, ariko we akagira amatsiko ku bintu byose. Nyuma yo gukura mu bugimbi bwe yabaye harwanya cyane guceceka cyane ibyo bita timidite, ibintu yumvaga ko byari kuzamutera ikibazo mu hazaza. Yaranyotewe cyane no gusoma no kumenya umuco, ku buryo rimwe na rimwe atatagaga mu rugo kugira ngo arare yiga. Yashakaga gusobanukirwa n'ibiba hirya no hino, ashaka kwiga, ashaka kumenya igifaransa, kandi byari bigoye kuko yagitangiye atinze, ariko byarangiye akivuga neza cyane.
uyu mugabo yakoraga muri societe yacukuraga amabuye y'agaciro mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo kugeza mu mwaka w'1995 nyuma aza kuhava yerekeza i Leopoldville ariyo Kinshasa ya none ndetse na Stanleyville ariyo Kisangani y'ubu aho yakoreraga umwuga w'ubunyamakuru ubwo yakoraga mu birombe bicukurwamo amabuye y'agaciro muri Kivu y'Amajyepfo nibwo yabonye uburyo ubutunzi bw'amabuye y'agaciro bwa Congo bwari bufashe runini mu bukungu bw'isi muri rusange ariko akabona uburyo abanyamahanga bari barangajwe imbere n'abakoroni b'Ababiligi batemereraga na gatoya umukongomani kuba yagira uruhare mu bugenzuzi bw'ibi bikorwa cyane ko kuva ku ngoma y'umwami Leopold byasaga naho bafata Congo nk'ikigega cy'ubutunzi bivumburiye mu 1955 umwami w'Ububiligi Baudouin yakoreye uruzinduko muri Congo yitwaga Congo Mbiligi ahitwa Kisangani ariko iki gihe abirabura bagaragaza ubwenge bwisumbuyeho maze abakoroni bakabagirira icyizere ugereranyije n'abandi baturage umwaka umwe mbere y'uko umwamaza umwaka w'1954 uyu yari umwe mu bakongomani 200 bari barashoboye kubona urupapuro rwemeza ko uri umuntu ufite uburenganzira busesuye mu gihugu muri 13 million z'abaturage bari muri Congo icyo gihe ni nayo mpamvu yari yatoranyijwe mu bakongomani bakeya bari bafite ibyicaro byiyubashye mu ruzinduko rw'umwami Baudouin uyu kimwe n'abandi bakongomani bajyanye batunguwe cyane n'uburyo abazungu bo mu Bubiligi bakoraga imirimo iciriritse nk'ubukanishi n'indi isaba imbaraga bo batekerezaga ko nta muzungu wayikora kuko yakoreshwaga birabura gusa aho babonaga muri Congo mu 1956 Lumumba yashinjwe kugira irindi shyaka ryo mu Bubiligi riribera nk'umwunganizi ku buryo byabaga bibujijwe ku mukongomani kugira ibitekerezo bihabanye n'ishyaka ry'abakoroni rishamikiye kurya kugeza icyo gihe Lumumba ntiyari yakigaragaje nk'utavuga rumwe n'ubu n'ubwami bw'Ububiligi ku buryo bweruye ku buryo mu mwaka w'1958 imurikabikorwa ryo ku rwego rw'isi ryabereye i Buruseli ari naryo rya mbere ryari ribaye rikomeye nyuma y'intambara ya kabiri y'isi n'Abanyekongo baratumiwe na Lumumba arimo muri cya cyiciro bisaba Libera. Lumumba ntiyishimiye uburyo abakongomani bari bafashwe nk'abantu badashobora kwivugira ahubwo ko Ububiligi bwari bubabereye nk'uko umubyeyi avuganira umwana we aho bibaye bwashakaga kwiyegereza no gufata neza kugira ngo batazabangamira muri gahunda zabo zo gukomeza ubuyobozi bwabo muri Congo. Akigaruka muri Congo uyu mugabo yahise ashinga ishyaka aryita Mouvement National Congolais cyangwa
kwereka abakoroni ko we atari mu murongo w'imitekerereze nabo yahise atumirwa mu nama yari igabije kurebera hamwe uburyo abanyafurika bagomba gukunda Afurika umugabane wabo bakanayirwanirira. Yari Conference Panafricaine yabereye i Accra muri Ghana. Agarutse mu gihugu cye Congo yahise ategura inama kugira ngo ageze ku barwanashyaka be ibyo ari byarigiwe muri iyo nama, maze abagera ku 10,000 baritabira ngo batege amatwi Patrice. Abazungu bamwe bari bakure bari batangiye kubona ko impano ze zari gutera ikibazo kuri bo. Et c'est cela d'ailleurs qui peut-être le mènera encore plus vite à la mort. Yari afite impano bigomba no kuba ari kimwe mu byamuyoboye ku rupfu vuba. Byari biteye impungenge ku kuba yarashoboraga kwigarurira abaturage bose, yari azi no kumvisha abaturage kandi akavuga ibintu bikora ku mitima ya benshi. Yabifashwamo na disikuruze ubushobozi bwo kwibagiza abantu amacakubiri ya moko, yigaragaza nk'ikimenyetso nyirizina cy'umukongomani uhamye. Le symbole de la nation congolaise. Izi mpungenge zari zifite ishingiro kuko nyuma gato abari biyunze kuri Lumumba mu 1959 ndavuga MNC ishyaka nyirizina rya Patrice Lumumba, ndetse n'andi mashyaka yaharaniraga gukwirakwiza ibitekerezo byo guhirimbanira ubwigenge, bose bahise bategura indi nama ahitwa Stanleyville muri Kisangani. Iyi nama yarabaye ariko kuba abaturage bari batangiye gukurikira Lumumba ari benshi byatumye abakoroni b'Ababiligi bananirwa kubyihanganira, maze bategeka ingabo kuburizamo izo nama za Lumumba. Icyo gihe imvururu zapfiriyemo abaturage b'abakongomani bagera kuri 30, ariko Lumumba ntiyafatwa. Nubwo nyuma gatoya yaje gutabwa muri yombi, yaje gucirwa urubanza mu kwezi kwa mbere mu 1960 akatirwa. Umwami Baudouin yagombaga gushyira indabo ku kibumbano cy'umwami Leopold cyari mu metero nkeya uvuye aho Patrice yari afungiye by'agateganyo ataraburanishwa. Akigera ku kibuga cy'indege, umwami yakiriwe n'amashyi n'impundu by'abakongomani, ariko atungurwa no kubona ukuntu bashakaga kurenga inzitiro z'umutekano zari zashyizweho. Lumumba, ndetse hari n'igihuha cyavugaga ko aricyo cyaba cyari cyazanye umwami. C'est bien beau parce que le 17 décembre byari igihe gikwiye ku ya 17 Ukuboza mu 1959 byari isabukuru ya 50 y'urupfu rwa Leopold niwe ufatwa nk'uwashinzwe Congo. Byari byitezwe ku umwami ashyira indabo ku ishusho ya Leopold mbere y'uko asubira iwabo, ariko ikivunge cy'abakongomani cyari gitegereje ko umwami avaho ajya gufunguza Lumumba. Gereza Lumumba yari afungiyemo yari muri metero zigera kuri 150 uvuye aho umwami yari ari. Umwami yari itindije kugeza mu masaha 12 kugira ngo ikivunge gitatane, kuko ntiyashakaga guhura n'abantu bangana batyo. Umwami byarangiye atabonanye na Lumumba, maze n'abaturage babura uko babigenza, ariko ubura barataha. Nyuma yo gufungwa kwa Lumumba muri Congo, muri Belgique naho guverinoma yateguraga inama ikomeye yagombaga kubonanamo n'abakongomani baharaniraga ubwigenge. Yari inama ya Table Ronde yabereye i Buruseli igomba guhuza abantu bose bakomeye bari bahagarariye Congo, ari nayo mpamvu guverinoma ya Belgique yashakaga ko na Patrice Emery Lumumba aba hari, bituma hahita hatangwa itegeko ryo kumufungura by'agateganyo kugira ngo ajye kuyitabira. Nyamara igihano cye cyari kikiriho. Uyu mugabo wari warafunzwe ku ya 21 Mutarama yahise afungurwa ku ya 26 muri uwo mwaka nyine mu 1960. Uyu mugabo Patrice yakiriwe n'ihuriro ry'abakongomani babaga mu Bubiligi mu kwimenyereza imirimo imwe n'imwe, bakaba bari bashyigikiye ibitekerezo bye byo kurwanira ubwigenge kandi bwuzuye. Itsinda ry'abakongomani bose bari bashyize hamwe mu gihe ubwami bw'Ububiligi bwumvaga ko Congo itari izi ibyirimo, kuko no mu gihugu imbere wasangaga habaho ubushyamirane bwa hato na hato hagati y'ubwoko cyangwa imiryango itandukanye yo muri Congo. Guverinoma y'Ububiligi yibwiraga ko igomba gufatirana akavuyo ka Congo no kwinyuramo by'abakongomani, ariko yisanga nta ngingo n'imwe yaheraho ihakana ko igomba gutanga ubwigenge. Abakongomani bari barimo na Patrice Lumumba batunguwe cyane n'uburyo Ububiligi bwahise bwihutisha ibintu byo kubaha ubwigenge, ku buryo bahava itariki yo gutanga ubwigenge yemejwe.
kuvigira inama yateraniye bahise bashyira itariki y'ubwigenge nyuma y'amezi atandatu kwa 30. Umwanzuro wafashwe mbere y'uko Lumumba agera kuri table ronde. Itariki y'ubwigenge ntiyatoranijwe na Lumumba, we yaje asanga yashyizweho. Ababiligi bashyizeho itariki bizeye kwizagenda uko babiteguye. Ariko nubwo bahuye na Lumumba nyawe, ibibazo biravuka. Ntibyari byoroshye ko Ububiligi burekura Congo, yuzuyemo umubiri y'agaciro isi yose yarangamiraga. Niyo mpamvu bashakaga gutanga ubwigenge mu mutuzo, kugira ngo basakomeze bayoborere munsi y'ubuyobozi bw'abakongomani ariko badafite imbaraga. Nyamara amagambo ya Patrice yahise abereka ko ubwigenge Congo ikeneye ubushaka bwuzuye neza neza, mbese itagishaka kugenda isa n'irandaswe n'Ababiligi nk'aho yitishoboye. Ububiligi bwumvise agaciro duha ubwigenge bwacu n'icyubahiro cyacu nk'abantu. Bwumvise kandi ko abakongomani nta kibi babugamijeho uretse gusaba gusa ko isura y'ubukoloni bambitswe mu kinyejana cya 20 yavanwaho. Patrice Emery Lumumba niwe yasaga n'utarasobanukirwa neza imigambi y'abakoloni b'Ababiligi. Abaturage b'abakongomani nabo byari uko bari mu gicuku, ntibahishaga ibyishimo hirya no hino mu gihugu bumva ko bagiye kwishyira bakizana. Nyamara ku ya 30 Kamena 1960 byari biteganyijwe ko hagombaga kuba haratowe guverinoma ya mbere ya Congo, ariko ikazaba yaragombaga kugirwa na perezida n'abaminisitiri, ariko hasi nta rwego rundi ruhari. Inzego nyinshi mu gihugu zari ziyobowe n'abazungu b'Ababiligi, ku buryo kuba guverinoma byari kuba ari iy'abirabura gusa. Nta kindi byari kuba bisobanuye mu gihe nta zindi nzego z'abirabura. Guye mu ntege mu by'amajwi maze agirwa minisitiri w'intebe wa mbere wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, nyuma yo kumushyiraho cyane ko n'itegeko nshinga ryari rikiri gukorwa ryateganyaga ko minisitiri w'intebe agomba guturuka mu ishyaka ryagize amajwi menshi mu matora. Icyo gihe ishyaka rya Lumumba ryitwaga Mouvement National de Congolais niryo ryari ryagize amanota menshi. Unika Savu Joseph, perezida wa mbere wa Congo: nta kuntu nta kwishima, namwe mbashima kubwa iki kimenyetso cy'urukundo, mbabwije ukuri ko ntari mbyiteze. Kasavubu akimara gufata ubutegetsi yigaragaje mu ishusho itandukanye niyo yagaragaragamo akirwanira ubwigenge. Yatangiye gusa n'ugaragaza ko atazi icyamuzanye ku butegetsi, mu gihe Patrice Lumumba we inyota y'ubutegetsi yari ayifite kandi azi neza icyo azabumaza nabugeraho. Mu izina ry'abagenzi banjye nashimira ba honorable ba député bangiriye icyizere, uyu munsi twatangiye urugendo rwa demokarasi twahoze twifuza. Lumumba yakomeje gukurwa n'abaturage ku buryo buruta bwa Joseph Kasavubu nubwo ari we wari perezida, ndetse byanageze ku kigero byakomeje gutera Ababiligi ikibazo cy'uko byari bigoye kumuha ruswa cyangwa se kumuhonga ibintu runaka kugira ngo arebe mu cyerekezo bashakaga. Nubwo ariko yashakaga ubwigenge, ntihenuraga ku Ababiligi kuko yarazi ko hari byinshi bagombaga gukomeza gufasha Congo na nyuma y'ubwigenge, ariko nanone akagira imbibi zitatumaga bamucishamo ijisho uko biboneye ngo babe bamukoresha ibyo bashaka. Bidatinze ku ya 30 Kamena 1960, umwami Bodwe yagarutse Leo Portville gushyikiriza Congo ba nyirayo nk'ikimenyetso cy'ubwigenge bw'iki gihugu. Yakiriwe na Joseph Kasavubu, perezida wa mbere wari umaze ukwezi kumwe atowe. Mu ijambo ry'umwami w'Ububiligi, nubwo bahabwa ubwigenge byasaga naho bidakwiye kwibagirwa ko igihugu cyabo ari nk'igihangano cy'Ububiligi. L'indépendance du Congo
Ubwigenge bwa Kongo ni umusaruro w'akazi gakomeye k'umwami Leopold wayishinze akayitaho n'umurava mwinshi. Entreprise par lui avec un courage tenace et continuer avec ari na by'ububirigi bwakomeje. Mu myaka 80 ishize ububirigi bwahoze bwohereza ku butaka bwanyu abana babwo bakomeye. Envoyez sur votre sol les meilleurs de ses fils. Nyuma y'ijambo ry'umwami Joseph Kasavubu nawe yaje ashimangira iby'umwami yavuze. Abasesenguzi bavuga ko imbwirwaruhame zabo bombi zasaga naho zateguwe n'umuntu umwe, ku buryo bombi bagarukaga ku buryo ubukoroni bwagejeje byinshi kuri iki gihugu cya Kongo n'uburyo bikwiye kubibungabunga, mbese nk'aho abakongomani bagombaga kuba bashimira Ababiligi. Nyamara si byiza ubukoroni bwazanye gusa, kuko hari n'ibindi bibi byinshi birimo ubwicanyi bw'indengakamere bwari bushingiye ku gutesha agaciro abaturage bo muri Kongo, babakoresha nk'imashini zibacukurira ubutunzi bashaka, gusahura umutungo w'igihugu kandi. Avant le 30 juin, je reçois de l'ami qui s'occupait de la presse gouvernementale les textes du discours du roi Baudouin et de Kasavubu, le président de la République. Et je trouve ces discours. Iminsi itatu mbere yo kutari 30 Kanama nabonanye n'uwari ushinzwe imyandiko z'imbwirwaruhame za Baudouin na Kasavubu. Nabonye amagambo yabo yuzuzanya kandi atayo ubuzima bw'abaturage. Nabonye bidasobanutse mbwira n'umumba nti ntiwareka ibi ngo bigende gutyo gusa. Uriya munsi abantu bose bazaba bahari bizihiza ubwigenge bwa Kongo, nabahita mbwira ati urabizi ko bidashoboka kuko bahari gahunda ndahinduka byaba ari amahano. Njye naramubwiye nti Patrice rwose ndumva wazitegura umwami yarangiza kuvuga ndetse na Kasavubu na ugahaguruka ukavuga ijambo ryawe. Nous avons connu les ironies, les insultes, les coups que nous devions subir matin. Twarashinyaguriwe, turatukwa, ibiboko twakubiswe mu gitondo saa sita na nimugoroba, tuzira gusa ko twari abirabura. Nundi zibagirwa ikayi y'umukara. Abaturage b'abakongomani bishimiye cyane ijambo rya Patrice, ariko benshi bakanagira ubwoba kuko Patrice Lumumba yarasa n'utonetse intare kubera gutinyuka guhangara kuvuga amakosa y'ubwami bw'Ububiligi. Umwami Baudouin ahari. Nyuma y'ibirori, impapuro z'ihererekanwa ry'ubutegetsi Ababiligi baha abakongomani ubwigenge zarasinywe, kimwe n'impapuro z'amasezerano y'ubushuti bwagombaga gukomeza hagati y'ibihugu byombi nazo. Byo bwategetse ko bamucyura mu Bubiligi byihuse. Nyuma y'ubwigenge bwa Kongo, ingabo za Kongo zari zikiyobowe n'abayobozi b'abazungu ndetse zubaha amabwiriza yabo. Abo batangiye guteza imvururu mu baturage. Abaturage bo bari batangiye gusobanukirwa ko abayobozi bakuru b'igihugu, ndavuga abaminisitiri n'abadepite n'abandi bo hejuru, bari bafite imodoka nziza, mbese ubuzima buteye imbere, aribo basaga n'ababonye ubwigenge mu gihe rubanda rugufi rwo ntacyo ubwigenge bwari bwahinduye ku buzima bwabo bushaririye. Imyigaragambyo y'aba baturage yatumye benshi batabwa muri yombi, ubuyobozi bushya ntacyo bubikoraho. Abasirikare b'abakongomani ariko nubwo bari bafunze abakongomani benshi bene wabo, nabo bageze aho batangira kubabazwa n'uburyo bakomeje gutegekwa n'abazungu b'abakoloni kandi barabonye ubwigenge ndetse ntibanongezwa agahimbazamusyi. Ibi byateye ikibazo gikomeye muri Kongo ku ya gatanu z'ukwezi kwa karindwi, aho abasirikari bakuru b'abazungu nabo bafunzwe baranakubitwa n'abagore b'abazungu. Mani anakuba kabiri umushahara wabo agamije gutuma abasirikari barekeraho gukora ihohoterwa ku bazungu. Abazungu b'Ababiligi ariko bari barangije gushya ubwoba
batangiye guhunga ngo bitahire bo n'imiryango yabo yose byendaga gufata isura nk'intambara yeruye kuko ububiligi bwahise bwohereza umubare munini w'abasirikari babwo mu mijyi minini ya Congo kugira ngo bahangane n'ingabo z'abakongomani byari nk'ikimenyetso cy'uko ububiligi bwari bwatakarije icyizere guverinoma nshya ya Congo n'igisirikari cyayo nyuma yo kubona ubwigenge izi ngabo z'ububiligi zanerekeje mu ntara ya Katanga mu gicumbi cy'amabuye y'agaciro menshi abasirikari b'ababiligi bafashije uwitwaga Moise Kapenda Chombe wari umuyobozi w'iyi ntara ya Katanga kugira ngo yiyomore kuri Congo Katanga ibi igihugu kigenga 2011 by'abasirikari b'ababiligi byari bigeze muri Congo geretse ku mutwa Patrice Emery Lumumba kuko ari we wari wigaragaje mu ruhame nkuzirikana neza nk'umuntu wabitse inzika y'ubukoroni bw'ababiligi muri iki gihugu ibitangazamakuru by'abanyaburayi byatangiye kuvuga yuko impfu z'ababiligi ndetse n'abahohotewe bose muri Congo byose byagizwe mu ruhare na Lumumba wigaragazaga nk'umwanzi w'ububiligi uyu yatangiye no kwitwa umwanzi w'amahoro ku isi ibi byari bigiye kugira ingaruka nyinshi cyane kuri Patrice Lumumba nubwo we atari yakabimenye leta ya Joseph Kasavubu yatangiye kumureba nk'umwanzi wa leta n'amahanga yose cyane cyane ababiligi bamufata nk'umwanzi nimero ya mbere inkubiri y'intambara y'ubutita yari ishyamiranyije abakomuniste ndetse n'abakapitaliste naye yaje kwivanga muri iki kibazo cyo muri Congo Patrice waje gushyigikirwa n'abasoviyete byatumye Amerika nayo yivanga muri iki kibazo kuko yise yumva yuko abasoviyete baje muri Congo byanga bikunda ari amahame y'ubukomuniste bagiye kuhakwirakwiza nibyo byatumye CIA yivanga mu kibazo cyo muri Congo mu nkundire igice cya mbere cy'iki kiganiro ngihindira ha tuzasubukure mu gice cya kabiri turebera hamwe uburyo Joseph Kasavubu yakuye ku butegetsi ku ngufu za Amerika hakirwaho Mobutu Sese Seko waje gutangira guhiga bukware Patrice Lumumba kugeza igihe apfiriye nitwe Tresor Pierre Chanel Ndayisenga ntuzacikwe n'igice cya kabiri cy'iki kiganiro Red Blue JD Red Blue JD